Urahone za shuti bavandimwe bakunze ibigano bya Mukirambi TV 1 makuru tubagezaho umunsi kuwundi ajanye n'umutekano ajanye n'ubuzima bw'abaturage bakarere k'imisozi miremire ya Minembwe mu ntara ya Kivu y'Amajepfo mu gihugu cya Congo no hanze yaho turahagira maze tukabagezaho inkuru zitandukanye nje ubwe kubageza amakuru uyu munsi wiposho iminsi 3 mu kwezi kwa 12 mwaka turimo ni first time ziringa nko maze kumenyera amakuru yacu uyu munsi reka tuyahere kubijanye n'umutekano uko wifashe mu karere ka Minembwe ni nyuma y'imirwano yabaye ku munsi wa gatatu iminsi 30 mu kwezi kwa 12 kwa 11 murambabarira muri mwaka turimo agakangara muriza biziba byatumye bihungabanya abaturage biyo mihana ndetse n'abaturage bose bakarere ka Minembwe aho bari bamaze kugira icyizere cy'uko amahoro n'umutekano bitangi kugaruka muri aka gace ariko biza kuba birangira kandi zinyeshamba za mayima izongera gutera abaturage bamuriza babyukiye ku masasu kuko twagiye tubagezaho makuru yacu ndetse twabakoreye ku munsi kwa gatatu twabagejejeho hanyuma uyu munsi umutekano wari wifasha neza usubije ku masaha 10 amasaha 6 ya kumanywa inyeshamba za mayimayi zongeye kandi kugerageza kugaba ikitero ku baturage birwanaho ariyo twirwaneho mu muhana wa Bidegu na Karingi baciye mu nzira bicumbi aho ni mu rasurazuba wa karere ka Minembwe ariko ntacyo babashije kujana haba ku matungo y'inka cyangwa se umuturage ushobora kuba basize ubuzima muri aya mabombo bateye yatumye abantu benshi kandi bongera guhungabanya umutekano wabo bakumva kuko hari intambara igiye kubaba subize ko bari bafite intego kuko twa amakuru twahawe n'abaturage bari iyo ngiyo za Karongi batubwiye ko bari bafite nk'intego yo kwiba inka dore kuko inka zagiye mu masuhuriro cyangwa se mu biraro hafi na za bicumbi mbese mugabo abenshi bakanaharagira inka zabo nuko rero meze ariko izinyeshamba za mayima izongeye gusubira inyuma zikiye kuri point zero uja za murima aho ni muri secteur y'Itombwe teritwari mwenga muri teritwari mwenga nuko rero meze umutekano wa karere ka Minembwe ufashe neza nyuma y'iyo mirwano ndetse n'iki gitero cyacaje uyu munsi kitagize icyo gihungabanya cyane ku baturage bakarere ka Minembwe kuba bagerageje gutwara inka ndetse n'abaturage ntawataye ubuzima nuko rero bimeze shuti bavandimwe reka tubabwire ku yandi makuru mwagiye mwibona biciye ku kinyamakuru cya Minembwe Capital News aho banditse inkuru ivuga ko umuzungukazi ukomoka mu gihugu cya Israel Agila Garawai yirukanye abapanga yarafite mu mazu yiwe ari kuri gishigo imwe mu mihana igize akarere ka Minembwe mu gicamunsi cyo kuri uyu munsi wa gata wiposho iminsi 3 mu kwezi kwa 12 Giragaro wayi yamagaye umunyamakuru wa Mukirambe TV 1 bakora ibiganiro aho Giragarawai yavuze ko nta n'umunsi n'umwe yatekereje kwirikwana cyangwa se gukura abaturage bavuye za mibunda bagahungira mu mazu yiwe ati kuye bakuramo biragatsindwa atahubwo nabahaye andi mazu yanje ari ku gishigo ndere ko Giragarawai afite ibipango bitatu rimwe mazu ku gishigo avuga kuko yabahaye andi mazu bagomba kwimukiramo ayo barimo ko hari umushinga ugomba kuja kwakoramo imirimo bakasubira muri ayo ngayo yabahaye ati abaturage ntabwo babyumvishije kuko mbishaka ati kandi ntabwo bo bifuza kuyavamo ndere kuko ayo babajamo ati ari ibyatsi ariko nabemereye ko yubakishije amadafari arimo sima arimo ibintu byose atari ko asakaje ibyatsi nememeye ati kuba gutema ubwatsi nkabisakara ati amazu ntave bakayajamo buri wese akazagira inzu yiwe kandi nta kibazo afite ndere kuko Giragarawai yabahaye ibikoresho by'umunzu indani kugezaho anabafasha bimwe na bimwe mu byibanze bikize urugo nuko rero bimeze bamwe muri abaturage twaganire batashatse kuduheza amajwi yabo bavuze ko kukifuza cyaba ari cyo kuguma muri aya mazu bari barimwo ati naye majanja kandi tuguwe neza ariko Giragarawai avuga kuko ati nabahaye ayo ngayo nuko rero bimeze Giragarawai mu biganiro twagiranye nawe yavuze kuko ati abandika amakuru bashaka kwerekana ko sohora abantu mu mazu ntabwo ari byo ndere kuko ikinyamakuru Minembwe Capital News cyacyanditse kuko Giragarawai yasohoye n'abana b'imfubyi barizwa mu kigo cya Orphelinat Pacifique kirebwa n'ishyirahamwe rya
n'abakazi n'impfubyi muri Kristo Yesu avuke mu karere ka Minembwe tibyo sibyo dahubwo barashaka kwica mubano waje nabo baturage twadufitanye ariko nta kibazo gihari icari cyo cyose nayo makuru rero kubishanye n'amakuru ari mu karere k'imisozi miremire ya Minembwe aho kandi mwabibonye mu itangazo ryasohowe n'abitabiriye ibiganiro by'amahoro biri kubera mu mujyi wa Nairobi mu gihugu cya Kenya hagati ya leta ya Congo n'imitwe yitwaje intwaro aho mu karere ka Minembwe kaserukuwe n'abantu batandukanye cyangwa se ndavuga kubwo kuwanya murenge baserukuwe na uvuza ngo marubise kade ku Minembwe harimo kana agence ko yimuhamiriza kuva mu mujyi wa Bukavu uhagarariye mitwalite y'abanyamurenge ndetse na Enoch Rubengabo bitabiriye bira biganiro harimo na Kamasa coordinateur umuhuza bikorwa wa twirwaneho naganiriye na ruvuza ngo marubise kade mu gica munsi cyo kuri munsi wa ka wiposho ambwira impamvu cyane yatumye bava muri ibiganiro ati nuko batubahirije ibyo twahanye mu masezerano tukimara kuwagera imitwe yose yemeye ko nta nuzongera kandi gutera mugenzi wiwe kuzageza ibiganiro birangiye byo gushaka amahoro ati bagakomeza bityo cyangwa se akaba selefe yo kureka intambara hagati y'imitwe yitwaje intwaro cyane cyane iniwacu mu karere k'imisozi miremire ya Minembwe ruvuze ngo marubise ngade yatubwiye kuko ati tukimara kuhagera umunsi wa gatatu twarabaye mu biganiro umunsi umwe gusa twumvishije kuko inyesha bazamaye imana zifatikanije na mutwe wa Red Tabara kuva mu Burundi bateye imihana yacu ya Muriza Gakangara ndetse na Biziba byatumye rero duhagarika ibiganiro ntabwo twakomeza kuba mu biganiro kandi inyesha bazamaye imana zitarumviye ibyo zitarubahirije amasezerano twagiranye kureka intambara nuko bimeze nshitwa vandimwe amakuru netwe twabateguriye reka mashime mwe bwese rero mwabanye natwe mukurangiza ariko inkuru none nari nsize kandi ukurikiranira hafi tuzabagezaho uko bimeze haba ku mashusho ndetse n'amajwi nikushanye ni giterane gikomeye cyane kiriko kubera hari mu mikenke ahari mu majyaruguru ya karere ka Minembwe gihuza amako yose yahariya mu mikenke haba Minembwe bagiyeyo gusaba imana umwe n'amahoro hagati y'amoko atuye mu karere k'imisozi miremire ya Minembwe nuko rero bimeze reka mashime kuko nabi babwiye mwe mwese mwakuri kiranya makuru yacu ya Mukirambi TV 1 Faustin nabagejeho mu gihe bagenzi banje bose banyuma kuri rero bakoze iki nakiriya kugira ngo tubagezaho aya makuru naho ubutaha dukomeze tubifurize ibihe byiza amahoro n'umutekano ndetse no kugira ibihe byiza mwese muri